amaitapi yose kutwateganyije niko yagenze uko ari umunani nta itapi n'imwe twese twagarika kubera impamvu yari yose abakinnyi barahatanye njyaho murabibonye yuko tugeze ku munsi wa nyuma amayozo y'itajwa kumenya ngo iratwarwa nande ibyo nibyerekana urwego tubwirwa ngezeho urebye amaekipe yitabiriye na amaekipe y'ibihugu navuga bitanu ku isi bikomeye mu mukino w'amagare u Faransa u Bubiligi Espagne Itali Abataliyani ibihugu bikomeye ku isi byose byari bihari ni rero turi maze kuzamuka ku rwego rwo hejuru etape zose zagenze neza ariko by'umwihariko etape isoza njyewe urayibonye tuyisoje dufite n'umushyitsi mukuru nyakubahwa perezida wa repubulika wongeye kugaragariza abanyarwanda n'abakunzi b'igare by'umwihariko urukundo akunda umukino w'igare ndetse n'uburyo ahoza umukino w'igare ku mutima ku rwego rwa navuga rero rwa sport rwa ekipe nasiyonali ntabwo navuga yuko umusaruro wagenze neza kuko twifuzaga yuko tugira abakinnyi biklasa neza bakaba bari mu myanya myiza tukagira abakinnyi bose bashobora gukina bagasoza isiganwa njya mwabibonye yuko ntabwo byatworoheye bamwe mu bakinnyi bavuyemo hagati mugisha muyizi twari twiteguyeho imbaraga nyinshi ba imani zabayo Eric bitaka radio so ntago umusaruro rwose navuga ko twishimiye yuko waba waragezweho ariko nanone tuzirikane yuko twahatanaga n'abakinnyi bakomeye n'amaekipe akomeye afite abatoza bakomeye n'amazina akomeye ku rwego rw'isi nabyo ntabwo twabyirengagiza ni ugushima yuko byibuze abakinnyi bacu benshi babashije gusoza isiganwa ari bazima ikindi twakwishimira n'abakinnyi bakiri bato yabona ya mwabibonye abakinnyi babashije gusoza ni abakinnyi umuntu yavuga bari munsi y'imyaka 23 wenda uretse Bosco abandi bose baracyari batoya imyaka 21 Muhoza Eric yari mu bakinnyi beza bari bubashe gukina neza uyu munsi agira ibyago by'igare isiganwa rigitangira isiganwa rero mu butwo ryari rifite gutakaza niyo yaba umunota umwe niyo y'amasegonda ugitangira gufata uriya muvuduko n'ibyari byoroshye ariko turashima imbaraga bakoresheje tugiye gukerageza kureba ko twakongeramo imbaraga kugira ngo tutegure andi masiganwa ari imbere mu buryo bwa siporo tuzashyira imbaraga mu bintu navuga bitatu cyangwa bine icya mbere tugiye gushaka abatoza bo ku rwego rwo hejuru ngira ngo dufite abatoza beza simplement abamwungirije ni abatoza beza ariko bakeneye n'izindi mbaraga z'abandi batoza bo ku rwego rwo hejuru turi mu biganiro na federasiyo y'u Bufaransa bikunze rwose kwezi kumwe bikererewe amezi abiri tuba dufite umutoza wo ku rwego rwo hejuru uzaza atari ugutoza gusa ekipe nasiyonali ahubwo azaza no kuzamura urwego rw'abandi batoza dufite ubwo ni ugushyira imbaraga rero muri team technique muri ekipe technique ngo turavuga abatoza tukavuga n'abandi bari hafi icya kabiri ni ukongera imbaraga mu bikoresho ekipe nasiyonali ifite ibikoresho ariko nk'uko mwabibonye dufite ikibazo cy'abakinnyi bakeya mu gihugu kandi imana ari nyinshi turi mu biganiro na Minisiteri ya Siporo n'abafatanyabikorwa by'umwihariko mu nzego z'ibanze murabizi uruhare inzego z'ibanze zigira mu guteza imbere siporo nyakubahwa minisita twaganiriye abayobozi b'uturere ab'intara ngira ngo mwarabikurikiye ibiganiro dufitanye tugiye gushyira imbaraga mu kugura amagare ya development afasha abana benshi ko impano zirahari ko kugira access cyangwa kugera ku igare biragoye icya gatatu tugiye gushyira imbaraga mu masiganwa mwaka ushize twari twatangiye dufite amasiganwa mu gihugu tugiye kongeramo menshi nyamwe mwabonye karandiriye turacyabona n'andi n'abandi bafata ibikorwa bifuza ko tugira amasiganwa byibura mu mwaka tugire hagati y'amasiganwa 30 na 50 ibyo byongerera imbaraga abakinnyi bacu kandi tukabatoza mu ahantu n'ubundi bazakinira muri Tour du Rwanda ndetse no muri shampiyona y'isi icyo nasorezaho rero ni ukongerera ubushobozi amakarabu nubwo tuvuga ibikoresho ntabwo twakomerwa amakarabu yacu adakomeye mu biganiro twagiranye na minisita ni uko inzego z'ibanze uturere by'umwihariko uturere dufite amakarabu tugiye kugira ingengo y'imari dushyira mu gutera imbere amaekipe nk'uko tubibona muri za football volleyball handball n'ahandi ku buryo amaekipe yacu agira amikoro
kimwe bibazo bikomeye ni ibikoresho ariko na mikoro yo gutuma abakinnyi batera imbere. Ibyo bintu ko ari bine ni ibintu byihuse muri iyi minsi tugiye gushyiramo imbaraga kugira ngo urwego turiho ruzamuke. Urabona yuko turi rwandigeze ku byo rwego, dukeneye ko n'abakinnyi bacu bazamuka bagahura n'urwo rwego.